Igisubizo nta kindi ni Didier Comedy. Aho abantu bari he koko? Shamana njye maze kubarambirwa bose. Dubi. Tuza ahubwo. Mbyimbe uranyisa twaherekeza. Siko warakaye. Ubu se reba igihe amasaha amagaze aha ngaha. Nakerewe mayi. Iyo bigize isoni bibuze icyo bivuga. I don't want peace. Ntabwo nakererewe du. Iyi minota irenze. Ni nk'irengewe. Wallahi ubu mbabaje none hakanye na kiriya kigoryi uzi ko amaze isaha hano ubuse mwamugira ngo nabuze ahandi ho kujya. Ubuzima bwawe ukeneye guseka, igisubizo nta kindi ni Didier Comedy. Genda ukore subscribe kuri channel itwa Didier Comedy. Bro, bimeze bite? Bimeze bite? Sawa. Ni Didier. Eh? Ntumbwire ko ari Didier. Niwe. Mereza hano senti. Eh? Mereza senti. Ibintu byo kugenda unihishe, mereza hano. Iki se? Senti zawe, amafaranga. Eh, kome. Uramereza. Dodo. Mereza. Banza umbwire gira vuba. Vuga nyine ngufashe gutyo. Umva nkubwire rwose. Mbabarira. Vuga gira vuba. Mbabarira, umva nkubwire rwose. Umva nkubwire. Iki se? Vuga gira vuba. Vuba. Umugore wanjye yagiye kubyara. Umugore se uramugira wowe? Gira vuba vuba. Dodi. Reba umaze kujya wambara inkweto nziza, imyenda myiza imeze gutya n'ikote wamureze. Uri kunyanduza. Ubu ngubu noneho ngiye kukwica. Urabamereza cyangwa zana telefone hano. Nayo mfite. Nayo mfite se n'ukuri n'Imana. Mfite ka gato mfite. Zana hano. Zana n'ibindi hano. Ndangamuntu. Zana hano. Zana hano. Zana hano. Zana hano wowe. Reka nkubwire reka tuganire nk'abantu b'abagabo kuko se. Genda uretse Reka neza. tugane mpagurutse nk'umuntu w'umugabo rwose. Ntabwo niruka. Ndakuzi, ni ubwa mbere duhuye se ukiruka. Mva nkubwire nyine. Ndakuzi reka, ntabwo ari ubwa mbere ngemura nawe ukigira gutya. Mbwira gira vuba. Waretse amafaranga yawe nkazayaguha ko. Bongere baburare se. Mbwira bongere baburare. Reka nkubwire ariko. Umbwire iki? Reba usigaye ugenda wambaye amaso. Urinde wowe. Ubu bagize nk'umuntu cyangwa agasanga wanshwetse ku gikapu. Abantu iki ninde ukuyobeye kuri iki gisambo? Njyewe nkureke uraza kuyama. Uraza kuyama. Umbabariye ukandika ni ukuri nahita nyagwa nimugoroba, ni ukuri bicika. Enda nguhe telefone. Uraza guhura nimugoroba utumereze. Eh. Urabyibuka? Ndabyibuka rwose, Aho ndahita genda. ngwereka. Ariko Genda. shaka ukuntu uri gato gato ukuntu Genda. wamenya ko ariho ugira amahane. Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. Uransuzuguye wa mbwa we, urumva uransuzuguye rwose. Cyangwa umuntu ufite imbaraga za Samusoni, njyewe twaza urakukingiza iriya mbwa. Njyewe urundi runtu ntabwo njya guhura narwo, njyewe ntabwo ngwereka yuko njyewe ko njyewe mfite imbaraga. Njyewe umuntu nkanjye, ah, ndetse mbanze nikingeho neza sha. Nabonye hari ibindi bintu bitaba n'amadeni. Ubuzima bwawe ukeneye guseka. We are a couple. You are joking. Yes, couple of friends. God have mercy. Nkaje njyewe buriya ntabwo njyewe ntabwo njyewe buriya banza njyewe imbwa nk'irareba ukuntu ngize njyewe ngo nuko ngo njyewe izi bigize. Reka uza utwibutsaho gutyo twazi hano igihe kingana gutya. Oya nyine tugende twatinze birumvikana. Aho hanze. Tugende se, ntabwo se muza ngo tugende, ntabwo muza ngo tugende se? Tujye he? Tugende aho tugiye nese mwaje ngakunde, ntabwo mwaje gusa. Uretse bandika ibyaha. Ngiye kubarangira akazi, mbese gahunda dufitanye nayo muzi. Genda nyine, amubwire niba mwanyihindutse nkomeze nigendere, aje tukagenda. Buriya do nimutamfata agenda ubwica umuntu, urukundo. Tugende nyine. Gende. Abonye imbwa nziza uzijidindi, kuko njyewe kandi kuva kera nari mfite imbaraga nk'iza Samusoni, mfite imbaraga nk'iza Goliyati. Umutima wanjye uri gutera ahari iyo mubanza hari mukanamobera. Gahorejwe n'iminsi. Tugende mbese. Mbere yuko se uje uduhutaza, wari warabivuze ibyo kare? Sino umuntu afite ikihe kibazo? Ese waje tukagenda ubundi? Atinze yego, ariko nanjye ni iriya mbwa winyereje, ariko nanjye ndabibaza. Imbwa ifite umurizo se? Oya, ntabwo imbwa ni umutipe. Imbwa ziramenyana. Umutipe mugenzi wanjye. Umutipe se ahinduka imbwa gute? Nuko nyine kaje kankubita, nanjye niyo mpamvu ndakaribasa, ariko ndagakubise. Ubwo mu kanya ntabwo bwanga ikirenge cyavunitse. Kivunika ngende gutaga rero. Sawa, tugende. Baba yanyishyura ngo nari muri mideni, uri umuntu w'umujene nkanjye nabamo kuko naba ndi mideni nabundi. Ewe data we. Hagati aho se ikijyanye? Kubereka wa muntu wanumye abakozi babiri b'abakobwa, urumva umugezi iwanyu. Tugeze. Umugezi iwabo w'uwo muntu w'umusaza. Usanze uri gukina nanjye. Twakuroha mu ruzi. Njye murabona ngewe ngana namwe ukuntu abana mukunda nandi kubakina. Ubundi iki ni igiti wambaye? Kibaye iki se kandi? Kise kibaye tugende shawe, ujye kuturangira akazi, tugende urabona. Mwemweretse ariko. Yesu, ubu dore uriya mutipe mwana, uriya mutipe mwana. Umaze iminsi ugenda wihisha abana bambwira ngo urahanyuze, urahanyuze. Vayo hano Didi, Didi, vayo hano. Urampa amafaranga yanjye uyu munsi cyangwa ntayo? Nitaye ngo uri kumwe n'aba bakobwa cyangwa ngo uri kumwe nande, mwereke amafaranga yanjye. Ako ko urumva kiba kitavuga kutavuga, bro, urampa amafaranga yanjye ngenda ndayitwara. Ngaho ugira icyo uvuga nyine nk'umuntu w'umugabo wambwa we, uzi ukuri nimba. Se wewe uteye uturuka he? Yego ramwamwabura. Uteye uturuka. Nabura n'uruka hese ko mvuye hano ruguru mu rugo. Didi yandema amafu, mbibabwire cyangwa tujye gukemura hariya. Bwire bana nimba ufite Oya. gahunda. Oya, nyine have nyine have. By'ukuri Didier murimo Uretse gato. andimo amafaranga, sibyo? Uwo umuntu akurimo 10,000 akabikumaramo amezi arenga 7, wamukorera iki? He mana we! Wamukorera Ukunda amafaranga yabo. Kandi ubwo agiye kuturangira akazi ye. Bagiye kuturangira Wabona ari kubiyemera. Ngo twari tujya Ngiye kukubita. Oya, ariko ni umusore man, ni umusore yatubwiye n'imbwa yayikubise. Umuguriza twese turi banke. Ese ngo mumufashe? Beneri popirere utumanye imitima. Akuze amafaranga y'umuntu mwana, uzi ubwo ujya gukora 10,000 muri se? Mwawe mugiye he? Ngo yaragiye kuturangira akazi, natwe ntabwo twari tuzi. Basaba uri kubimbwa, njyewe uri kubimbwa ngo ngumfashe iki? Nyagasani, noneho ni we. Urazamutse se, ndagukoma bro. Mureke kurwana, mureke kurwana ahubwo. Ariko nubwo utarwara ku mafaranga yawe. Byumvikaneho. Ngo mbwira icyo gukora Didi, uri umuntu w'umugabo, nakuriye imbwa nta mugabo ukuriye. Aha ariko se reka mbabaze, gute abantu bahindutse imbwa? Ese wowe umuntu akurimo 10,000 urumva yahinduka? Uretse gato, uyu nguyu twahuye atubwira ko ngo ahuye n'imbwa bamaze kurwana. Sinzi niba asigaye arwana n'imbwa. Wabona ari undi muntu ukirimo amafaranga. Ah Didi, ubona uzisazira wowe. Bivuze ngo imbwa yari iri gukubita. Ubona uzisazira ese ko ruba rutavuga? Nawe utanyita imbwa. Ndagukoma. None se urantwarira? We ko wari kutubwira ngo urwanye n'imbwa. Byakunaniye kururwana, uraza ku Yewe, ingumi yanjye. Kuko watubwiye ko kuri umugentleman ko utari kumukubita. Ninkukubita ingumi yanjye urarwara kanseri y'inkondo y'umura. Kubita shayi. Yewe, buriya hari imikino najya nyine iyo ushaka kujyamo. I want problem always. Tugandebe. Smart Igbo. He dey take India help.